Come here, bro. Ogunwes, shout out if you want to drift. Ogunwes, if you want to drift. If you have your car and you want to drift, you have the drift about kind of Madoka Mravizi. You come and register with this brother of mine here. We got a lot of brand new cars at the cheapest prices, you know. Jakuru Tenta Toyota Rwanda, Bagusawa Nolili, Ijanya na Toyota, Imodoka Fitness, just go, new brands and everything. You know, we have Meru Force, you know, Abandu Mashaka, Rubricants, Fuel, Meru Barahari, Fuel, Rubricants, Petro, everything, you know. And of course, Airtel and Tigo, they merged, you know, they came together to give you the fastest services, you know. Umunushaki modoka yoko maishushanya awari ya wanda wari afi ya BMW umunde chumi na ifotori maishushanya maiguwe joku imanika mchumba. The bikers in the building, bikers mojendega che my friend is we ehe tafukuza mgege ni yewe ya na wani what? Oh yeah, oh yeah.
Ni bintu kunda sana nico cyakuryoheye kugeza ubu ah nabatipe barimo gukora drift anga banyoherije sana cyane cyane uvuyeho wanyuma ni fresh ibya ni byo nkunda cyane ubundi hano hari modoka nyinshi ni yihe wabonye ukavuga uti wow zirari nyinshi me zose of fait kwa imodoka zose zirahanga zose ni wow izi dashamaje ziyari inyuma hirya ngo zinjiye muri iki ziparitse inyuma y'iki kibuga hanyuma tumenyereye ibitaramo bya muzika tukamenyera amamatch tukamenyera what and what entertainment nk'iyi ngiyi cyase ibintu bikorwa nk'ibi ngiyi bivuze iki ku iterambere ry'imyidagaduro hano mu Rwanda tizi ni ikigaragaza ko abanyarwanda bamaze kumenya kwidagadura icyari cyo ni ukuvuga ngo nyuma y'akazi ka buri munsi mu buzima busanzwe bwa buri munsi umunyarwanda nawe akeneye kwidagadura harimo haragenda haza ibintu byinshi iki cyambere ni iki ngiki cyo festival tutari tumenyereye iki cyo kwerekana amamodoka buri muntu afite amamodoka meza ahenze y'ubu ngubu vintage classics zizi za kera nk'izi ngizi donc urabona ko abantu barirekuye kamen bameze neza mu mutwe bari fresh iterambere ririmo urazamuka cyane ni ibintu bigaragaramo byibuze 90% by'urubyiruko n'abantu bakuru benshi barimo n'ubuhe butumwa biha abanyarwanda muri rusange nejo hazaza heza kwa kuri urubyiruko ni rwo Rwanda rw'ejo so ni ukuvuga ngo rero urubyiruko kuba ari rwo rwumva ibintu cyane ni urwanda rumeze neza ejo hazaza yes Bulldog umeze gute amahoro igihe kinini wanacyagishize yeah man waje kureba imodoka wazinjoyinze cyane ariko urumwe mu bantu bavuga ko abantu benshi bahamya kuri umunyamugikwe hano hari imodoka bavuze bamenye ukavuga uti wow benshi wabikoze nabyishimiye cyane hano hari amamodoka ya kera harimo iyo wabonye ukavuga uti nyeheruka kera cyangwa harimo n'iyo wari utarabona nka Cadillac Cadillac ni imodoka y'abanega nyine nakunze nkanubaha cyane none zinyo nkunda kuzibona zitambuka mu mujyi cyane banayobewe ahantu ziba ziri kubera ko mbanayibonye hano gusa yoberwa ahantu baba baziparitse abagaga byanyobeye cyane so ino show urabona abantu bazemo urabona show ukuntu imeze ibi bivuze iki ku myidagaduro yo mu Rwanda Bulldog nabikunze cyane ku ruhande rwanjye ni ibintu by'ubunyamujyi cyane abyishimiye cyane nayo mpamvu yansanye n'ubundi hanyuma twari tumenyereye umuziki twari tumenyereye amamatch ya football na basket n'ibindi iyo harimo kuvuka ibintu nk'ibi ngibi mubona atari ukuborohereza akazi ko kunezeza abanyarwanda iyo bihura na showbiz n'umuziki nyarwanda ni ibintu byiza cyane tugomba kubikunda kandi tukanabishyigikira cyane iyo bihura n'umuziki nyarwanda ndabikunda cyane urabikunda cyane
Yes, witwa Wiringene Kombeza ariko uratangira twibwira amazina yose. Amazina nyine nitwa Mutabazi Wilson. Abantu benshi bamamagara Willy. Yo. Urumwe mu bantu ba muri tsimodoka ye hano. Iki gikorwa cyakire gute Willy? Iki gikorwa ni cya kabiri, nubwa kabiri kibaye. Bwa mbere narishimye datale numva ngomba kugaruka. Kuri njye n'umuntu nkunda imodoka cyane kuva ndi umwana, nkora imodoka nkazitunganya nkazihindura, ibyo bita pin my ride. So igikorwa nk'iki niyo my favorite show in Rwanda, iyi ngiyi. So biranshimisha byatare, ngerageza kwerekana imodoka yanjye n'ibyo nayihinduyeho. Then nkerekana n'ubuhanga bwanjye mu gutwara. Yes. Hanyuma event nk'iyi ngiyi yujemo ukamurika imodoka yawe, iyo uyikuba kuriya ntabwo yangirika? Iyo ukora ibyuzi ntabwo imodoka yangirika. Kuba kuriya drifting nta kintu yica ku modoka, ikintu wenda igabanya amapine, so niba amapine imara amapine obviously, ariko kubyishima amapine it's nothing. Biriya ni ibintu udashobora gukora hari utunze imodoka umwaka umwe. Niba utunze imodoka imyaka ijana utazi kubikora, ushobora guturika suspension yawe yose ikaturika. So ntabwo abantu benshi bakora, ntabwo tubona umwanya wo kubikora n'aho tubikorera. Niyo mpamvu utabona abantu benshi babikora, ariko ni ibintu biri simple. Uzi kwanza imiterere y'imodoka uko imodoka ikora. Niba utunze imodoka uguze uwo munsi wabikora. Ni ukumenya kubalansinga umuriro wawe na feriyamu cyangwa se ya n'umuriro ukoresha ya cyizi wabikora, ntabwo ari imyaka myinshi. Ikigaragara ntabwo uri umuntu mukuru cyane. Ibi ni ibintu watangiye ufite imyaka ingahe Willy? Bwa mbere nabyize gukore ku bintu byo kudrifinga no kuresinga, naragiye muri Amerika ho gatoya. Kuva mfite imyaka 12 nakundaga imodoka, nyine natangiye gutwara imodoka mfite imyaka 12. Wow. Nangira kuzikora guhindura imodoka mfite imyaka 19, nibwo natangiye gukora guhindura imodoka. Yeah, so nago. Usibye BMW niyo wazanye? Nazanye BMW Z3, yeah. Last generation. Usibye yawe. Hari izindi modoka wabonye hano ukavuga uti wow, ino modoka kabisa. Yeah, nge I'm impressed with the imodoka ziri hano za kera. Hari imodoka numva ngo ambasade wa Amerika atwaraga kera. Hari imodoka muri 46. Hari imodoka zo muri 50 ziri hano. Hari imodoka nyinshi nagiye mbona ntari nzi utashobora kubona mu Rwanda, ntari nzi ko ziba mu Rwanda. So ino show sinzana izi modoka ziba zibitse mani. Ubutumwa bumwe waha abanyarwanda? Ubutumwa naha abanyarwanda bakomerezeho ku rukundo, batangire gukunda amamodoka. Abanyarwanda batangiye gukunda amamodoka. Umuntu arafata amafaranga akagura BMW, umuntu afata imodoka akayihindura yose. Abanyarwanda imodoka ntimuzibone nk'ibintu byo kuva transport kuva A to B. Ni art nk'uko ubona umuntu agenda agatanga amapainting, imodoka nayo ni art. Hari abantu bakunda injini, bakunda ibiki. So dukomereze aho abanyarwanda, umukino w'amamodoka tuwukunde, haba drifting, haba kusiganwa, tubyitabire. Sho nk'ingi niba uzure imodoka bikwinspire gushaka nawe kugura imodoka, ntutegereze ugura uburese kuko afite gikumi ngo ugure uburese mu mwaka ugomba kugura gikumi. So gerageza tugure n'izindi imodoka zitandukanye, tumenye amamodoka. Well, turi kumwe n'umworganizateri w'ibi bintu, uratangira utwibwira, then noneho utubwire iki gikorwa nyirizina. Ego, murakoze. Nitwa Nsanzubikire Gildas, nkaba ndi umwe mu bategura igikorwa cya Shuha Auto Shop. Hanyuma iki gikorwa muri rusange kidusobanure, cyangwa gisobanure umunyarwanda utakizi. Iki ni igikorwa twateguye mu rwego rwo gukuza urukundo rw'imodoka mu banyarwanda, bamenye si imodoka yangira mutipfuye nayikora gute. Hano dufite abantu bashobora kubigisha, dufite imodoka nshyashya zishobora kuba zanagurishirizwa hano, iza kera, iziba zarahinduwe ziri customized, amamoto agiye atandukanye. Ni ukuvuga ko n'ibintu birimo, harimo n'imikino y'amamodoka y'amamoto. Na exposition y'amamodoka n'amamoto rwose. Yes. Hanyuma umuntu wazanye imodoka ye byamusabaga iki kugira ngo ayimurike? Hari options tugenderaho. Amamodoka agiye atandukanye, ari aya kera, ari agiye ahinduye, ari amashyashya, bose kuza rwose. Ntabwo tujya tubishyuza, baraza bakiyandikisha mbere y'iminsi, tukamenya dufite umubare w'amamodoka runaka, tugacekinga amamodoka yabo. Hari n'abafite ibibazo tukaba twabasaba kuyakoresha, tukabishyira ku murongo. Hanyuma mu modoka zaje
nawe nk'umorganizateri hariyo wabonye ukavuga uti kamemo no muntu aranyemeje ni nk'igihe n'urugero zirahari rwose hano hari gikeri Volkswagen nayibonye nanjye ubwanjye ndavuga yaturutse butare rwose nayibonye nanjye ubwanjye nzunguza umutwe hari imodoka yaje y'inyabigwi cyangwa avuga uti iyi ni imodoka y'ibigwi hari imodoka yaje hari amamodoka hano yaturutse Burundi ngira ngo yabonye warundi wababonye hari abavandimwe muri Tanzania abakongomani nabo barahari abo muri Uganda abanyakenya bose bitabire kino gikorwa urumva ko ari ibintu bishimishije ni ibintu bishimishije n'abantu bari hano biragaragara ko atari ikintu gitoya umuntu yabigereranya no kuvuga ibitaramo bijye bikomeye by'abahanzi cyangwa by'umuziki iki gitekerezo kuba cyaraje kikaba kimeze gutya no muri industry yo mu Rwanda bisobanuye iki ku rwego rw'imyidagaduro noneho ku rwego rw'imyidagaduro ni ikintu gishimishije kuri twebwe koze ubwa mbere tugikora twagikoze ku mufuka wacu ariko ngo dufite abafatanya bikorwa sponsorship irahari kandi birashimishije n'ubu ngo dufite abantu baturutse hanze y'igihugu kugira ngo baze bitabire kino gikorwa batize amadege hari n'abateza amabisi baraza kugira ngo bitabire kino gikorwa cyacu so ni kuba ko ari ibintu bishimishije kandi hopefully umwaka utaha dushaka kuzajya kuri calendar ya Visit Rwanda muri RDB urumva rero ni ibintu bishimishije turimo kugenda twevolio iyi ni second edition urumva batangiye kutwegera umwaka utaha izaba iri kuri calendar ya RDB ku buryo nabo bazajya bavuga ati mu kwa karindwi mu kwa munani dufite show auto show umuntu wese ugiye kuza cyangwa uri no mu gihugu amenye ngo kuri karandiriye nkuko kwita izina biri kuri karandiriye amenye ati shuha inayigeho urumva ko ibintu bishimishije barusu wagenda irimo irateragiriza imodoka hano mu Rwanda n'igihe gishize niriye banga mwakoresheje kugira ngo baze kumurika imodoka zabo hano yes Volkswagen twarabegereye tubereka ko igikorwa atari ubwa mbere tugikoze babenterese baravuga bati okay tuzaza nta kibazo babonye ko dufite imbaraga twabishyizemo imbaraga twashyizemo amafaranga menshi ewana n'umwanya mwinshi cyane baravuga okay muri serie reka tuze hari Volkswagen hari Toyota hari andi makampani acuruza nka Mogas Mount Meru n'izindi zigiye zitandukanye urumva ko abasponsa barari bo ni ibintu bijyanye n'amamodoka kugira ngo abantu babonye batandukanye n'igikorwa cy'amamodoka ni Airtel gusa Bralirwa Henken abandi bose ni ibijyanye n'amamodoka ubutumwa bwa Abanyarwanda mwaka kandi ubutumwa n'abanyarwanda ni ukuzajya bitabira bino bikorwa n'ubu bitabiriye ni benshi ariko turashaka ko ubutabazaba benshi cyane wenda bizabyanakuze ari n'igikorwa bumva cyane mu matwi kurusha uko yari inshuro ya kabiri cyane rwose urakoze cyane urakoze namwe cyane Hey, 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 hey
Santa Cruz Andare, Pani Tabuta.
Yeah. Now you're doing one, you're all right,